Dore maze igihe nsa n'udahumeka rimwe ngo nyuraha ubundi nguri he maze iminsi myinshi ntari wanjye ngo nijenge nimunyegere kuko noneho ubu ndahari inshuro sinshakabanisha umutwe mu gakino nabwo ngo usubize inyuma ubundi free I'm searching. Wow, biraryoshye cyane. Niki gihe kikuvuna iyo ugiye mu mavideo, iyo ugiye gukora umuziki ukavuga uti ariko se ibintu ku bino ndimo bizakunda kuko buri kazi kose burya kagira challenge. Iki ni cyo kingora sino kungora kundi kuko ikintu buryo ukunda cyane nta nubwo cyakugora. Exactly. Wenda home studio ari kuri recording ndirimbo none ugatangira gutekereza ati ubu abantu bazayifata biketanya kukubera umutwaro ku Alright, tugwaye ikaze kuri Moriox Media Agenda TK Big Sister Mama Africa Queen of the Mic. Twicaye kuri Galaxy Hotel ndizera kumeze neza cyane. Ubasha guhabwa ifunguro uko bikwiye, ukabasha guhabwa serivisi za Galaxy uko bikwiye. Ndetse n'ibintu ushaka kwambara imyenda myiza nk'iyi ni muri TK Shop, dukorera muri Chic, -3, umuryango ni A002. Moriox Media ikuzanira abatumirwa batandukanye barimo abahanzi b'abanyarwanda, abaremerewe umutima bakeneye kuganira, abakeneye ubufasha butandukanye ndetse n'abandi. Uyu munsi nabwo twegereye umukobwa w'umunyarwandakazi, amazina ye nzi ni Bwiza. Bwiza karibu. Murakoze cyane. Amakuru yanjye ni meza. Uri necho? Ya. Niko bikunda, niko bishaka, niko mbikunda. Ya uri naturel cyane. Nibyo nkunda. Kubera niko nakuze mbibona bamambwiye ko ari byiza. Na make up ufite? Oya, kirika utwo ngerageza nko kwishiriraho. Kano kanya tuje nta make up washyizeho. Abakobwa bangana nawe kugira ngo uzamubone ari naturel biba bigoranye. Kuki wowe wahisemo kuba naturel? Niko nibyo nkunda ni nabyo bimpa amahoro. Ufite make up abantu benshi ntabwo bakunda. Aya. Misembi kunda nanjye rwose twagiye tugeza kuba naturel. Ngoyi zawe uruhu rwawe nturusiga ibintu byinshi birintu birarushya binasajisha uruhu nuko twebwe tutabyemera tutanabizi. Yes, Bwiza nakwise Bwiza. Ariko se amazina yawe kuri na yahe? Nitwa Bwiza Emirance. Duhe backstory yawe gatoya. Amazina yanjye nayo mba muri famiye y'abana bane, ni njye mfura. Umukobwa, papa na mama. Yego. Tubara ndi umunyeshuri narangije. Oya, ubungubu ndi muri kaminuza mu mwaka wa kabiri mujya mahoteli n'ubukerarugendo. Hari Kicukiro Mount Kenya. Okay. Ubu ndi umuhanzi wigizwa muri Kikas Music. Yes, Kikas Music. Watangiye gukorana nayo ryari? Hagiye gushira amezi yenda gushika muri ane kuko yari kompetisiyo bateguye yitwa The Next Diva, indi mbuto izamura abana b'abakobwa bafite impano yo kuyimba. Yateguwe na Kikas? Okay. Narajoyininze nk'abandi ku bw'amahirwe ndatsinda. Kuva icyo gihe nibwo natangiye kujya muri Kikas. Ariko mbere wakoraga indirimbo wenyine? Oya, mbere nigaga muri segonderi. Uba utarakora indirimbo? Tujye kuri kariyeri yawe sasa. Wayitekereje ute? Wayitangiye ute? Wayinjiyemo ute? Kutakoze ibindi kuva kujya mu murongo wa muzika? Ni ibintu nakundaga cyane kuva kera kuko nakuriye mu rusengero ndirimba. Kugeza narangije segonderi ndibuka ko ari byo bintu nakora, ni byo nakoraga. Wari uri muri itorero? Muri itorero ryitwa Gereza des Ames rya Kinkapo, so witwa Serukiza. Yego. Ya, niho naririmbaga. Ako cyane nkakunda secular music kuko nakuriye mu muryango w'abantu basenga, bakunda kunshimbira mu rusengero. Ujya no muri za Sunday school, ujya he? Kugeza aho ninjiriye muri kabiri. Yes, abantu basenga bakakujyana muri Sunday school, bakakujyana mu itorero, bakakujyana muri church kuririmba, bakabona ugiye muri secular. Ntabwo byagomba kubashimisha. Byaje famiye yabyakiriye utangiye kuvuga uti ngiye kujya niririmbira secular. Mu rugo ntabwo ari ibintu byabagoye kubyakira kuko nabo ni ibintu harimo ababikora, ni ibintu bumvaga cyane kandi bari babizi ko mbikunda cyane. Ntabwo byabagoye aho gusanga aho bigoye cyane ari nk'umusingana cyangwa musanzwe muririmbane. Wakomeje kubaza witabira amatorero? Ngeza n'uyu munsi
urasenga ntago nigeze njya kure y'urusengero kandi ntago nagiye kure aho koko urabona umuntu abantu baba bakuzi uri mu ruhande cyane rwo gusenga rwo kuririmba indirimbo zihimbaza cyangwa se uririmba amatorero bakabona kugiye muri sekira bagita ko watanye abenshi koko niyo batanye batana batanye nyine bakagenda burundu ntibagaruke kwera iki avuga ati avuye mu kuririmba Imana agiye mu byisi agiye akabihuza akabihuza n'ibindi bintu wowe ntago ubona ko ariyo azo mpungenge bari bafite cyangwa bafite oya n'ubundi nizo zibari impungenge ariko kuko nge nzi ko ibyo mfite uyu munsi ari Imana n'ubundi yayumaye ko niyo nasabye cyane cyane kuva nkiri muto ugamani nshaka za mustari wenda nkatanga n'ingero nkabivuga rero Imana yarabimaye na niyo nasenge niyo mpamvu ntacika no mu rusenge ndakomeza nkajya kuyereka ko yarabimaye nkayishima nkayereka n'izindi gahunda zanjye umaze almost amezi ane uri muri Kikas ni label ifasha abahanzi batandukanye ukabura nawe uri umwe mu bahanzi babashe gutsinda iyo competition mbere yuko utsinda iyo competition wari utarabyinjiramo neza ngo ubashe kugira ibyo bikorera wowe ku giti cyawe oya wari ukiri mu by'urusengero mu by'urusengero Mbabanza ushyira hanze EP. Oya? Na ya, ariko mbere yaho hari izindi ndirimbo ebyiri zagiye. Izo ndirimbo ntabwo ziri kuri EP? Oya. Izo ndirimbo izo project bya abazo duheraho, izo ndirimbo hereyo. Ya, nahereye ku ndirimbo yitwa Available. Dia kapela gatoye. Dore mazigihe nsanga udahumeka rimwe ngo nyuraha ubundi nguri hehe Mazi misi myinshi ntari wanjye ngo nijenge nimunyegere kuko noneho ubu ndahari inshuro sinshakabanisha umutwe mu gakino nabwo ngusubiza inyuma ubundi free I'm searching icyo nzi cyo I find it ibicuro ndumva binyirigita akariro n'ubundi umva ndi gushya ubundi free I'm searching urakoze cyane ku ma freestyle umaze gukora amavailable ukora n'indi ya kabiri yitwa yiwe imaze almost amezi ane imaze ukwezi kumwe nigeze kuyibona kuri YouTube mbona isa nk'aho imaze iminsi ok noneho tuganire kuri EP yawe nyuma y'izo ndirimbo zindi EP ya sote ifite indirimbo zingahe? EP ya sote ifite indirimbo esheshatu. Hariho indirimbo nakoranye na Social Mula, nakoranye na Mico The Best. Hariho akoranye na Social Mula yitwa My Lady. Hariho akoranye na Mico The Best yitwa Wibeshya. Yego, izindi? Hari ya Kevin Ska yitwa Hello. Hariho nakoranye na Chris Easy yitwa Lolo. Hariho nakoranye na Producer Nisbeat yitwa Loco. Ndashaka kumenya impamvu zose ari collab. Nuko ariko twabishatse niko twabishatse ko nari maze kugira amasingo yanjye abiri rero turavuga ati kuko na EP yitwa connect me rero nagomba kuyikorana n'abandi bahanzi basanzwe mu muziki kugira ngo abashe kunkonnectinga n'abafana babo muri bo wakugoye ninde muri bose ugoranye featuring ntago baguranye kuko neza Imana nagize ko ni abantu bumvikana bafashanya bagira bafite hard working kandi bantu bayimeze igihe cyabo iyo nta muntu ugeze ngora yes reka tujye ku kintu gikunda kugorana cyane gikunda kugora abana b'abakobwa binjira mu muziki usanga batinya kujyamo na benshi bagiye bawujyamo bahuriramo n'izo mbogamizi tugiye kuvuga hano kano kanya aho usanga avuga ati ndawujyamo nkorane n'igitsina gabo cyane abandi bagashinjwa ruswa z'igitsina abandi bakabura management abari management kamwe ugasanga impano arayipfundikiye cyane kandi ari umukobwa wagombye kuba afite impano ariko ufite amahirwe y'uko ufite impano ukaba ugaragara kuri umukobwa mwiza ukaba uri muri label ifite management ifatika ishobora kuba yagufasha izo mbogamizi hari ubwo bugeze ugenda ugongana nazo mbere y'uko ugera aho ugeze uyu munsi nagize Imana ko kugeza uyu munsi ibyo nanjye ni ibintu numva nk'abandi yego rero nkeka ko ni Imana n'umugisha wayo kuko ibyanjye kugeza uyu munsi ibyo nkora mbona bigenda neza nta mbogamizi ukabona wowe kwenda byaba byatewe n'iki ku buryo wowe waba byaba byarakugendekeye neza byatewe n'iki uko wowe waba ubibona nkeka ko ari amahirwe nagize yo kwitabira irushanwa nkatsinda nkahita mbona management imfasha ibintu byose nkeka ko ari ayo mahirwe nge naba naragize wenda abandi batabashije indirimbo zandikirwa nande ndifasha cyangwa
turi kumwe muri lebo bakamfasha. Yumaze nko gusohora indirimbo bigenda bite? Umaze kuyandika ukavuga uti mfite umushinga wo kwandika indirimbo iyo ubegereye bo gufasha iki? No kwibaha bakareba bakanyuzama amaso hari ukuntu umukuru ashobora kunyuzama amaso gatuvuga ibi ngibi wenda ntibi ntibyakakwiye kuba bimeze gutya byakagenze gutya iyo bamaze gukosora akabona nta kibazo njya muri studio nka recording hano hanze rero agakino ntabwo koroshye hano hanze abahanzi agakino ntabwo koroshye kafashe indi ntera abahanzi bari ku rwego rutandukanye kandi rushimishije gutobora usanga we bitoroshye urumwe mu bahanzi bashya bari kuzamuka amezi ane umaze muri Kikas label cyangwa se ni Kikas Entertainment Kikas Music Label bakaba gufite nk'umuhanzi wabo ariko byanze bikunze ari imbaraga zigomba kuba kugira ngo bikurimo ibyo wifuza gukora bisoke bigere ku Banyarwanda wamamare nk'uko wabyifuje wamamaze ni kugabye nk'uko wabyifuje hano hanze kubona bikaze ubona bizakorohera ya bizanyoherera kuko kugeza uno munsi uko nabitekerezaga bizagenda siko biri uko natekereza ukuntu abantu bazanyakira birenze cyane ibyo nge natekerezaga rero ibyo bimpa icyizere cy'uko n'izo zizanyiza zigera ukurikije iki nyine ukurikije first of all team yanjye ukuntu ikora buri kimwe cyose kugira ngo music yanjye uyu munsi ive ahiri ejo igira handi igera secondly abantu banyereka bampa support yabo abandi bahanze nkabona mvuga ni abafana b'umuziki wanjye bakunze bawe ya feedback zabo ibyo bakora buri munsi kugira ngo umuziki wanyu utere imbere ibyo byose hamwe bibikize n'Imana kunyize izamfashe exactly iyo utangiye gukora rero ukagira aho uva n'aho uhagaze byanze bikunze ufite future ufite fitiri ufite aho wifuza kugana ufite icyo ufite gukora wowe ubwo kugira icyo nka bwiza w'umuhanzi kazi w'umunyarwanda kazi wifuza kugeza ibihangano bye kure urumva imbere yawe imbere hawe wabwira abakunzi bawe kuri Moriox Media arahaye imbere yanjye nifuza kugeza uyu munsi uko nahoze nanahifuza numvaga ko numvaga nshaka ko igihe kimwe umuntu azajya avuga u Rwanda akavuga music muri rusange mu Rwanda muri East Africa muri Afrika azajya yumva izina ryanjye bwiza good nibyo nifuza kandi ni nako bizagenda inshallah Imana cyane mba numva ko izakigura ariko kugira ngo ubikore ubigereho urabikorera urabiharanira urakora ikiriho kugira ngo ubiharanire ubigereho hard working yes abakobwa bari mu Rwanda babahanzi bagiye bagutanga muziki barahari nabazaza nyuma barahari ariko for now duhere hano mu Rwanda ukavuga uti wenda ngiye nka bwiza umuhanzi uzamuka umuntu numva narebeho mu muziki hano mu Rwanda umukobwa numva washyigikira tugakorana collab hano mu Rwanda ubona rindi benshi kuko bose ni abahanga kandi buri wese agira uniqueness iwe rero ngiye kuvuga ngo umwe nabambeshye bose nabyifuza iyo collaboration yabo kuko buri mwese urabasaba iki rero nk'abantu bagutanze bagukuriye harimo abahanzi batandukanye abakobwa bagukuriye icyo nabasaba ni nko nk'icya mbere ni ukureba ibikorwa byanjye wenda bakaba bangira n'inama kuko baba barageze iyo support baba barabigezemo kare wenda bakanyereka ko bitagira neza icyo nakora neza icyo ni cyo kintu cya mbere kandi kiri simple wawu biraryoshye cyane ni iki gihe kikuvuna iyo ugiye mu mavideo iyo ugiye gukora umuziki ukavuga uti ariko se ni ibintu ndimo bizakunda kuko buri kazi kose burya kagira challenge ikintu cyo kingora si no kungora kundi kuko ikintu buryo ukunda cyane nta nubwo cyakugora exactly wenda nko muri studio ari ukuntu recording indirimbo noneho ugatangira gutekereza ati ubu abantu bazayifata bikatangira kukubera umutwaro ukuntu bizakirwa hanze ukavuga bizagenda gute bigakukwaza umutima ikindi cyari ku mavideo iyo twagiye nko gushutinga ugasanga wenda hari nk'ikintu bari kukubwira gukora wenda utari usanzwe umenyereye kandi ugomba kugikora ibyo ngiye nshaka kugeraho nk'ibiki ubwo mbere nk'imyenda navugaga ati noneho ndambaye noneho biragenda gute bazavuga iki wenda bakambwira nko kwambara kandi agashot gato bikabanza kungora ariko ya uko ugenda usobanukirwa no kugenda ugira experience ubona ari ibintu ni ibintu busabwa gukora akazi kawe ya umuziki n'amasomo bizajyana kuko amasomo ndi hafi kuyarangiza hafi kuyasoza wawe ni byiza cyane wenda abadukurikiye muri kano kanya mu kubaha connect me tukayibaha nka hano kuri Moriox turaza gushyiraho link
ya y'indirimbo zawe y'indirimbo zawe bashe kwinjira muri zo link barebe imwe imwe banakore subscribe barakurikira umuziki wawe muri rusange n'abadukurikiye muri kano kanya bifuje kugufasha ku buryo butandukanye ku buryo watera imbere wavuze ko nta kindi wifuza uretse support bagusupportinge mu buryo butandukanye nkatwe rero nk'abantu tumenyereye ibintu bya muzika twasaba kikase kuba bagufata akaboko bagashikama bakabona imana kurimo bagahitamo kuyagura batitangiriye nka lebo ndubari cyo twego twabwira muri kano kanya n'abakunzi ba Moriox muri media wabasaba iki bakunzi ba Moriox kano kanya iki nabasaba no kujya kuri YouTube channel yange ni Bwiza twabahaye link aho ngaho muri twayipininze link okuri kujyayo no gusharinga n'abandi bashuti babo wenda batabashije kubona kino kiganiro ya bagasharinga bakama comments zabo kuko in comments niho menya icyo nako niho menya ibyo nakoze neza ibyo nakoze neza kujya next time bizahinduke kandi ikindi ya nuko nkuru cyane ku mbuga nkoranyambaga zanjye Instagram ni Bwiza official Twitter ni Bwiza official Facebook ni Bwiza emeranse niyo mazina yanjye ya bakamurikirana buri munsi bajya kujya bijye binyuye updating nibyo ya ya nago byoroshye ariko kandi nanone iyo nkuko wabivuze uti hard working iyo ukoze cyane hamwe no gusenga byose birakunda kwamamara hano mu mujyi wa Kigali ntago byoroshye nanone abantu bifata kimwe na uzitwara gute cyangwa uri kwitwara gute mu gihe umuntu arebye indirimbo ya mbere ya kabiri iya gatatu izina rya rigahita riba boom rigakura bagatangira kuvuga bati wow ni wawundi ni wawundi uririmba ugatangira kujya hari ibyo udakora kukuzwi sinzi n'icyo kintu uri kucyumva none iyo muratangiye kwamamara iyo muratangiye kuba celebrate akajya ahagaragara bigenda bikura gake gake uko bigenda gukura rero hari ibyo wakira n'ibyo ubutakira uko bizagenda bikura wowe uzabyitwara moto cyangwa se uko biri kugenda bikuruva ngiye imana ngiza mi kandi hari ukuntu mba narakuze mu rugo hari ibintu bambwira rero imana ngira kugeza ubu ngubu ntabwo ndi umuntu ujya upfa guhinduka cyane nkuko ubivuze ibyo bintu bibaho hari ukuntu izina rya rikura kugira limitation ako nkeka ko limitation ugira n'ubundi ni ibintu biri no mo wenda ni nkuko nka kera nkiri njyenyine naragira ikindi kintu kiyongera kuri njye cyangwa naragira ahandi hantu mbarizwa hari ukuntu nabaga ndi wa muntu ugenda ndakunda gutembera cyane mama akavuga kuzerera iki wenda ubu ngubu ndi kiza cyaracitse wicara hamwe nkajya ku ishuri navayo namfite kujya studio nkajyayo havayo nkataha mu rugo ya hari ibintu bimwe na bimwe urawushyize ko kita zerera ushaka kuzerera no kavuga ati kandi uriya se wandi ryo tureba nyine ari umva ajye nabwiraga nyine bwa buse nyine bwatangiye bwa buse celebrate bwaje bwatangiye reka nicare hamwe kanaka bagatarushira mu ijisho wakoze cyane reka rero tubashimire abakurikiye iki kiganiro cyacu byanze bikunze icyo ngiye mbasha kumufasha ndi tayari call me anytime ngira uti mama TK ibintu bimeze gutya ndifuza iki ngiye nzahaba na timu yanjye ya Moriox irahari ya twashyizeho link y'indirimbo ze kugira ngo ubashe kwinjiramo ubashe kumuha support gukanda muri iyo link ya Bwiza no kumuha support ikomeye kugira ngo urebe indirimbo ye kuri YouTube ubashe gukora subscribe kugira ngo ubashe no kubona ibihangano bye ikindi abarizwa muri Kass Music kugira ngo indirimbo ze muri kuzibona nge ndi TK kandi ibiganiro byacu nabizi ko ari akagaruka naho mukanye